Wari uzi ko hari formule ibaho ituma buri muntu uwo ari we wese agura ikintu ushaka wowe kumugurisha ku giciro ushaka kukimugurishaho? Ngiye kuza nkubwira iyo formule. Nuzajya uyikurikiza, ubucuruzi bwawe buzahinduka iteka ryose. Amafaranga ushaka abantu baguraho ikintu, niba koko abo ngabo ari abakiriya bawe, bazajya bayaguha igihe ubishakiye. Duhure nyuma y'aka kananga. Niba uri ubwa mbere ugeze hano, kora subscribe nkubwire iyo formule. Nguhaye ikaze nk'ibisanzwe, ngenda Didier Joye. Hano tuganira ibintu bitandukanye byo mu buzima busanzwe, business, akazi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ushobora rero kuba uri kwibaza ngo ya formule nari kukubwira sibaho. Uzi ikintu cya mbere kigaragaza kwibaho? Ni uko ugeze hano ukiri kureba iyi video. Ni ukuvuga ngo ntangira ino video iyo formule nayikoresheje, ninza kurangiza kuvuga uri buze kumva ko nayikoresheje. Iyo formule ni iy'ibigo bikomeye nka Nike bikoresha kugira ngo ugure ama sneakers n'izindi nkweto zabo zose. Niyo Apple ikoresha kugira ngo abantu bagure ama iPhone. Niyo Heineken ikoresha kugira ngo twese tunywe Heineken. Ninza kurangiza kuvuga urumva ni formule yoroshye, ariko urabona uburyo ushobora kuyishyira mu bikorwa mu bucuruzi bwawe bwa buri munsi. Kugira ngo uze kumva iyi formule, ikintu cya mbere ugomba kumenya ni iki ngiki, iki uyu mugani w'Ikinyarwanda usobanura, ngo icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi. Uri kubyumva? Ari amata n'itabi, niki gifite akamaro? Uhise ubyumva, ni amata. Ariko ngo icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi, bihuriye se n'ibyo ngibyo nari ndi kuvuga? Ni ukuvuga ngo buri muntu wese, ikintu wifuza mu mutima wawe, mu mutima ni mu bwenge, ariko dukunda gukoresha ijambo umutima mu Kinyarwanda, ikintu wifuza, wumva wifuza, ukora uko ushoboye kose ngo ukigereho. Ni ukuvuga ngo niyo baza bakakwigisha ingaruka mbi zacyo inshuro 1000, ucyifuza mu mutima ugomba kugikora. Uri kubyumva? Niyo mu mugani bavuze ngo icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi. Uri kubyumva? Rero abantu bagura bakurikije ibyifuzo byabo, emotion, ibyifuzo, uko biyumva. Ntabwo bagura bakurikije imibare ngo bagura bakurikije ibyifuzo byabo. Niyo mpamvu ujya ubona iyo abantu bari kwamamaza iPhone batajya bayamamaza bari kukubwira ngo megapixel, oya, bakubwira inkuru kandi bakakwereka ko iPhone ari ikintu gikaze. Ibyo bindi biza nyuma, ariko babanje kubwira ko ari ikintu gikaze. Wabyumvise? Ikintu cya mbere ugomba kuzirikana mbere yuko twinjira muri ya formule, abantu bagura ibintu bakurikije ibyo bakunda, ibyifuzo byabo. Ntabwo ari ukuvuga ngo ikintu kirahenze, kirahendutse, ni kinini, gitoya, ibyifuzo byabo. Ubwo rero ikintu cya mbere umuntu akora ni ukureba mu bantu icyifuzo, ariko ntituragera kuri ya formule, buretse gato turayumva mu kanya. Ikindi kintu cya kabiri ukwiriye kubanza kumenya ni uko abantu bakunda inkuru. Inkuru, uri kubyumva? Inkuru, kubabarira inkuru. Ni ukuvuga ngo mu kugurisha umuntu, ibyo bibiri ugomba kubizirikana. Rero ya formule ngiye kukubwira ni iyihe? Ndi buze kuyikubwira, nguhe n'ingero z'abantu bayikoresheje, kandi koko uri buze gusanga nuyikoresha nawe izajya igufasha. Ndakwereka n'uburyo ushobora kuyikoresha. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ni umuntu ugiye kugurisha, uwo muntu ari gutekereza gute? Uri kubyumva? Ari gutekereza gute uyu muntu ngiye kugurisha ikintu? Ushobora kuba uri gucuruza inkweto, ushobora kuba uri gucuruza muri resitora, ushobora kuba uri gutanga serivisi iyo ari yose. Banza urebe ngo uyu muntu ari gutekereza gute. Ubimenya gute rero? Umubaza ibibazo, ibibazo byoroheje. Umaze uti: se iki kintu wigeze ugikoresha? Ugikoresha iki? Ubanze ubimubaze. Niba ari umuntu mugiye guhura ku buryo utari bubone ukuntu ukimubaza, ishyire mu mwanya we, ugerageze kwibaza ibyo bibazo. Iki kintu ugiye kugurisha, iyi serivisi ngiye kuguha, uyikoresha iki? Wigeze uyikoresha? Urayisobanukiwe? Uri bumenye noneho uko ushobora kuza gukoresha ya marangamutima ye n'inkuru kugira ngo uze kumugurisha ikintu icyo ari cyo cyose ushaka. Ikintu cya kabiri, ugomba kumenya ko abantu baba batazi ko bakeneye ikintu kugeza uberetse ko bagikeneye. Gute rero? Abantu bose ikintu ugiye kubagurisha ntabwo bazi ko agikeneye, keretse aramutse avuye mu rugo azi ko ari cyo agiye kugura. Rero ugomba kubanza kurema ikibazo muri we, ukamurebamo ikibazo, ukamubwira ngo wari uzi ko ufite iki kibazo, iki n'iki n'iki, iki n'iki, iki n'iki? Warangiza ugahita uzana bum igisubizo. Ni ukuvuga ngo ntabwo abantu bagura igisubizo, sibyo, bagura ikibazo uri gukemura. Uri kubyumva? Niba umuntu, tuvuga, yari asanzwe afite telefone, yamara kuba afite telefone ukaba ugiye kumugurisha indi, none se nyine ko ayifite, numubwira ngo guhamagara ndahamagara n'ubusanzwe, banza urebe muri iyo telefone ye harimo ikihe kibazo, noneho uze uhite ugisubiza, ya yindi uyisenya. Ni ibyo ngibyo. Icya gatatu rero ugomba kuzirikana ni uko buri muntu wese atari umukiriya wawe. Burya ushobora kuza ugakoresha ibi bintu byose ndi kuvuga, ariko umuntu akanga kugura. Jya umureka, ntabwo buri wese ari umukiriya wawe. Noneho nshobora kuba mvuze ibyo bintu ugahita wumva ntabwo uri kubisobanukirwa neza. Ngiye kuguha ingero kugira ngo ubyumve. Urugero, ushobora kuba warabonye publicité ya Heineken na James Bond. Iyi ngiyi ushobora kuba warabonye video yayo, sibyo? Kuki ubundi ubu Heineken yagiye gukoresha James Bond? Bitekereze gatoya. Twabonye ko ikintu cya mbere ugomba kumenya umukiriya ikintu atekereza, sibyo? Tuvuge umuntu udasanzwe unywa Heineken, ariko abantu benshi bareba filime bakunda James Bond, sibyo? Tekereza rero uri kunywa ikinyobwa wumva umeze nka James Bond uri kukinywa, eh? Uri kubyumva? Noneho hakiyongeraho ya nkuru y'ukuntu James Bond agenda agasimbuka, akavana mu bwato bumwe akajya mu modoka ye. Uri kubyumva? Byose biraza bihita bituma ujya kugura cya kinyobwa ukinywe utabitekerejeho. Ngiyi impamvu bafata umusitari bakamukoresha muri publicité y'inzoga, nawe ugahita uvuga uti: "Wa, iyo uri kuyinywa buriya uba wumva umeze nka James Bond." Reka nguhe urundi rugero, sibyo? Tuvuge urugero rwa sneakers. Reka, kuki Nike ijya kuvuga ngo reka dufatanye na Mike Jordan dukore Air Jordan kandi abantu bazambaye? Byibaze. Uzi impamvu? Iyo ubonye Jordan ari gukina, uri kubyumva, uba uri kubona, wabonaga nyine ubuhangange bwe, uri kubyumva? Ubuhangange, ni igihangange, azi gukina. Ehe, nawe rero iyo wambaye za sneakers Nike igiye kwereka ukuntu ushobora kumera nkawe, uri kubyumva? Bamenye amarangamutima yawe, ni ukwifuza nawe kuba umuntu ukomeye umeze nk'uko Jordan ameze. Iyo uzambaye rero uri kugenda, uri muri siporo, uri nawe uri kumva umeze nkawe. Ngiyi impamvu ugomba kumenya ko inkuru n'amarangamutima nibyo bigurisha ikintu cyose. Kugira ngo ubyumve rero, nakubwiye ko ndi bukubwire ukuntu ushobora gukoresha iki kintu, ibi bintu twari turi kuvuga. Tuvuge ko ufite iduka ucuruza imyenda, sibyo? Ninjiyemo, ndaje. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, niba ufite imyenda y'ibiciro bitandukanye, banza umenye umukiriya winjiye, sibyo? Ndinjiye, jya witegereza ubundi ibintu nambaye, sibyo? Bigura angahe? Urahita umenya nujya kungurisha uruhande uri buhereremo. Nubona nambaye ikintu kimwe gihenze, niyo cyaba isaha cyangwa impeta, niyo cyaba urukweto, icyo ari cyo cyose, menya ko ubwo amafaranga arahari. Si ngombwa ngo urebe ibintu byose. Noneho ubwo wamenye umukiriya uwo ari we, ubwo wamenye ibyaje aho ngaje gushaka. Ntugategereze rero. Tugira Abanyarwanda umuco wo kureka ngo umuntu abanze atambuke. Ah, witegereza, wamaze kubona ko ashobora kuba afite amafaranga, muhamagare. Uzi amakositime twari turi kuvuga mu iduka ry'amakositime, muhamagare mubwire uti: "Bose ukunda ubwoko bwa kositimu?" Tuvuge ko ari iza zindi bita tuxedo. Uri kubyumva? Ushobora kuvuga: Ntabwo nyakunda." Mureke, nta kibazo. Mubwire ngo: "Ariko iri rigerageze." Sibyo? Uri kubyumva? Kwiga kwa kuntu umuntu akina na émotion z'umuntu. "Iri rigerageze." Arifate aryambare. Namara kuryambara, we ntumubwire ngo: "Ah, rirakubereye." Ah, mubwire ngo: "Jya mu kirahuri wirebe, urumva umeze ute se? Uri kubona umeze ute?" Arebe. Eh? Nawe uko areba arajya avuga: "Wow, ndabona ari imbere." Tumubwira ngo: "Warya ngo uribuka ngo ya movie ya James Bond?" Uhita uzana igitekerezo nyine wabonye muri movie, umuntu yambaye iryo koti. Uribuka ukuntu yari ameze? Ni iri koti burya James Bond aba yambaye ari gukina filime. Uri kubyumva? Nawe arahita yumva igihe azaba aryambaye akagenda, abantu bazaba bari kubona ari James Bond. Nuko nguko rero. Noneho sasa ntatarigura nyine, menya ko uwo ngo ntabwo yari ari umubare w'umukiriya wawe. Niyo mpamvu navuze ngo bwa mbere jya witegereza umuntu uwo ari we. Uko ni nako bimeze kuko uba ugiye kugurisha serivisi byose, jya ubanza urebe uwo muntu, umwumvishe mu buryo bw'ibyiyumvo icyo iyo serivisi imaze, sibyo? Reka tuvuge urundi rugero. Abantu benshi muri iyi minsi bagurisha serivisi zo gukorera abantu social media, ariko icyo ni ikintu abantu batumva, sibyo? Kuvuga ngo umuntu ankorera social media gute se? Ariko reka nguhe urugero rw'ukuntu ushobora kumufasha kubyumva. Twagiye, mubaza uti: "Boss, utekereza ko social media ifite akamaro?" Ashobora kuvuga ati: "Iyi iragafite, ariko se njye sinakora social media gute?" Ehe, noneho ugenda umwereke. Ashobora kuba akunda filime, mwereke ngo: "Wari uzi ko Will Smith akora ibi n'ibi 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 n'ibi?" Umwereke video, tangira yibone, yishimye ngo: "Wow!" Nuba uri kumwereka Will Smith, urabona ko Will Smith akora social media mu bintu byoroshye. Maze se buriya ibaze ufite aba followers bangana gutya na gutya na gutya, uri kubyumva? Ibaze icyo byaba bikumariye. Noneho muri business wabanje kuzana mu buryo buri bw'ibitekerezo, buri emotional, buri butuma bw'ibyiyumvo, icyo umutima we ushaka, umutima we uri kugenda ugerageza kuwuryoshya. Numara kuwuryoshya, noneho uhita umwereka logique, icyo bimaze noneho muri business. Umbwira uti: "Wari uzi ko muri business ibi byagufasha iki n'iki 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 n'iki? Tekereza noneho sasa uri kubona abakiriya bavuye kuri social media." Ni amafaranga avuye kuri social media kandi harimo inyungu izi n'izi, inyungu ziza nyuma. Numara kumwereka noneho inyungu, arageraho agura. Wamweretse inkuru ndi kubwira, wamweretse undi muntu ubikora, umwereka noneho mu buryo buri emotional ikintu bimaze, uko abantu bazamufata, urangiza umwereke inyungu, wamushyize hahandi agomba kugura. Nuko icyo wabugurisha cyose rero, zirikana ibi bintu bitatu tuvuze, sibyo? Icya mbere, menya umukiriya. Numara kumenya umukiriya, umenye ikibazo afite n'uburyo uri bugisolvinge. Icya gatatu, abantu bose si abakiriya bawe. Bibiri navuze bwa mbere byo urabyibuka, ugomba byo guhora buri gihe uzirikana. Menya ko icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi. Abantu ntabwo bagura ikintu bakurikije amagambo bababwiye cyangwa kuba icyo kintu ari cyiza. Bakigura bakurikije ibyiyumvo byabo. Ese kuko aragishaka, kimumariye iki? Uri kubyumva? Icya kabiri, bakunda inkuru. Iyo formule nuyikoresha uzambwira. Niba warigeze gukoresha iyo formule mvuze, umbwire hano hasi muri comment uko ibintu bimeze. Noneho sasa tubonane ubutaha. Ciao ciao, bye bye.